ishimangira mbese ko tuje tutari idini ntabwo Jesus Film Project Africa Partnership ntabwo turi idini ntabwo turi umuryango wivuga gutumwa kandi ukeneye gukorana n'amadini n'amatorero yose ubwo ni ukuvuga ngo dukeneye ubusabane n'abandi dukeneye gufatanya n'amadini n'amatorero yose mu Rwanda ndavuga ku bijyanye n'u Rwanda ariko n'ahandi nuko bizajya bigenda abapastori bakwiye kwiyumva muri uyu muryango mukatugana no tukabagana twasanze ko iyi timu ifite akazi katoroshye kuko bazakorera mu matorero yose avuga Kristo yego ikindi twumvise twavuga nuko yakorera no mu bigo by'amashuri yego iyo mpamvu twavuze ngo abanyarwanda babyakire neza n'amadini byakire neza amatorero kubera ko nkuko Yesu yasize n'ubundi aduhaye ubutumwa bwo kugira ngo tugere mu mahanga yose tubwire abatarakizwa bamenye Kristo bahinduke ubundi iyo niyo nshingano ya mbere kuba rero ariyo nshingano ya mbere bituma buri muntu wese atekereza impamvu yaremwe yego twaremewe kwamamaza ubutumwa bwiza amina twaremewe kuvuga Yesu twaremewe kugira ngo tubwire abantu bose Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha Kongiye kubasuza nshuti bakunzi bakwizera Yesu TV. Amahoro y'Imana nakomeze abane namwe aho muri hose. Mushobora kuba muri mu Rwanda, Burundi, Tanzania, Congo, hanze ya Afrika, Burayi bwose mbese turabasuhuje. Turi kumwe n'abantu hano murabona ko ni abantu badasanzwe, bambaye bidasanzwe, bambaye ibisa barishimye. Muraho shuti z'Imana. Amakuru yanyu. Abari kureba ino televiziyo ya Kwizera Yesu TV. Turi kumwe n'abantu bakuru, abantu basobanutse, ndabishimiye mu izina rya Yesu. Ndabona munezerewe kandi burya ntabwo abantu bishima badafite impamvu. Imana ikomeze kuba umugisha tudatinze cyane rero. Tugiye kwakira umwe muri mwe abapresente anavuge mbese impamvu yo kuba muri hano reka duhere ku musaza mukuru Imana yasize ubwiza karibu mukozi w'Imana urakoze cyane nkuko mubibona turi hano turi abakozi b'Imana harimo abapasitoro harimo abavugabutumwa twese turi abakozi b'Imana uyu munsi tunejejwe no kugira ngo tubatangarize ko hari umuryango w'ivugabutumwa uvutse witwa Jesus Film Project Africa Partnership uyu muryango ni umuryango ugiye gukora mu bihugu bitandukanye ariko uyu munsi ndi kumwe n'itsinda turi itsinda ryo mu Rwanda yego hazaho n'amatsinda yo mu bindi bihugu bitandukanye ariko uyu munsi ni umunsi tubatangarije ko dutangije uyu murimo wa Jesus Film Project Africa Partnership mu gihugu cy'u Rwanda hanyuma tukaba tuza bitangaza mu buryo bwagutse ku wa gatandatu utaha ku itariki ya 16 z'ukwa gatatu 2024 yego aho rero turi kumwe n'abagize iryo tsinda ndagira ngo mbere yuko dutangira kugira ngo buri wese yivuge nsabe umwe muri twe asenga Imana Reka dusenge
Mana turagushimye kuko uri Imana nziza, uri Imana idukunda, uri Imana iturinda, uri Imana itwitaho. Uyu mwanya twicayemo rero turagushimiye Imana ko niwe uteguye. Uyu ni umwanya wagenye kuva kera kose kuko wowe uri Imana idatungurwa. Abantu bajya batungurwa n'ibintu, bagatungurwa n'ibihe, ariko wowe ntabwo ubitungurwa. Rero uyu munsi wari ubuzi ko tuzicara gutya nk'abana bawe nk'abakozi bawe kugira ngo dutangize uyu murimo w'ivugabutumwa, kandi Imana dushimiye ko udushyigikiye. Turi hano rero kugira ngo tubitangarize abantu, kugira ngo abantu bamenye ko hari umuryango uvutse kandi bawitabire, kuko n'ivugabutumwa rishaka kwamamaza Yesu. Rero turi hano mwami tugira ngo dufashwe nawe, tuyoborwe nawe muri iki kiganiro, utangirane natwe, usozanye natwe ibyo tubivuge byose bibyo kuguhesha icyubahiro. Urakoze rero twebwe tugucira ingufu Imana, uhirwa hejuru kuko uri Imana, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Inshuti zacu rero, kugira ngo dukomeze tugendana neza muri kino kiganiro, mukomeje muvuga ngo ni umuryango wadutse. Ntabwo wigeze kubaho no mu gihe cyashize. Uyu muryango utangiye mu buryo bwa Afurika muri iki gihe. Yego. Ariko hanze uriyo cyane. Ufite icyicaro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Twe tukaba dufite ubwo inshingano zo gufatanya n'abo ngabo mu buryo bwa partnership mu bihugu bitandukanye bya Afurika. Uyu munsi tukaba turi ku rwego rw'igihugu cy'u Rwanda, ariho dushaka kuvuga nyine ibyabo. Nk'uko mubizi, buri kintu cyose kugira ngo kibashe gukorera mu gihugu kigomba kuba gifite ukuntu kizwi n'amategeko y'igihugu kinemewe. Yego. Ubwo turi munsi y'ubuyobozi bw'umuryango w'ivugabutumwa witwa umuryango wamamaza Kristo mu Rwanda witwa MPCR. Yego. Uyu mwene data akaba ari we muyobozi wawo mu Rwanda. Mukanya aza kubibwira kurushaho. Yego. Hanyuma uyukurikiyeho akaba ari we uyoboye itsinda ya Jesus Film Project Africa Partnership mu Rwanda. Uyu nguyu akaba ari umunyamabanga mukuru wa Jesus Film Project Africa Partnership mu Rwanda. Yego. Abandi bafite inshingano zitandukanye, cyane cyane ni abajyanama. Yego. Ariko uyu ashinzwe ivugabutumwa. Yego. Reka ntangire kuri uyu nguyu ababwire amazina ye, avuge na n'umuryango MPCR, umuryango wamamaza Kristo mu Rwanda, ababwire icyo ari cyo, hanyuma dukomeze tugenda twibwirana uko twicaye gutya. Ni karibu. Murakoze. Nitwa Ndayisenga Erasti, nkaba ndi umuvugizi wa MPCR cyangwa se mu Gifaransa Mouvement pour Christ mu Rwanda. Ni umuryango wamamaza Christ mu Rwanda, ari umuryango w'ivugabutumwa watangiye mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda, ari kuza kubona ubuzima gatozi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kabiri. Ufite intego yo kwamamaza Kristo mu Rwanda, ukaba ufite inkingi enye eshatu ivugabutumwa bushingiye kuri Kristo. Kuzamura imibereho myiza y'abanyamuryango bawugize ndetse n'abanyarwanda muri rusange, ariko hakaba n'iterambere ry'ubukungu. Kuko nta mibereho myiza, nta bukungu, bigaragara neza yuko haba hari ikibazo. Ubwo rero ni naho ngaho biri hafi. Uwakoze ibikorwa bitandukanye mu Rwanda turazarinda kugira igihe umwanya wo kubivugaho, ariko muri rusange urwego rw'amategeko ushyigikiye ivuka ry'uyu muryango, ndetse ukazanabufasha mu rwego rw'amategeko kugira ngo mu gihe ibyangombwa bitaraboneka ubashe gukora. Ntacyo ndababaza, nyuma mwakomeza namwe mutubwira, nta kibazo. Murakoze.
nitwa Musengimana Beri nkuko Pastor Dr. Silas yababwiye akaba ari njye umuyobozi wa Just Film Project Afrobattage mu Rwanda dukorera munsi y'umuryango w'ivugabutumwa ryamamaza Kristo MPC mu Rwanda yego Jesus Film Project nkuko Pastor Silas yababwiye ni umuryango w'ivugabutumwa ryo kwamamaza Kristo binyuze mu kwerekana filime za Yesu n'izindi zishobora gushamikiraho ariko byose bikagendana n'ivugabutumwa nyine ryo kwamamaza Kristo kugira ngo abantu bakire ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bahinduke ibyaremwe bishya rero muri rusange uyu muryango utangiye mu Rwanda mu bihe bizaza muri muzagenda waguka mu mpande zose z'igihugu kugira ngo nyine abantu bahagurukire ubutumwa bwiza bwa Yesu habeho kwizera ni nayo ntego ijambo ry'Imana dusaba kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo murakoze yego twakomeza kuri umuvandimwe wicaye hafi na pasiteri Yesu ashimwe cyane amen nitwa Jean Paul Kinyamuka nkuko umubyeyi Dr. Silas yari abivuze ni njye ushinzwe ivugabutumwa muri iri tsinda rya Jesus Film Africa Partnership hanyuma rero birumvikana ni umuryango nyine uhagurutse ariko ufite ibikorwa nk'uko bagenzi banjye babivuze si ku ruhande rw'iby'umwuka gusa ahubwo biri ravuga ngo iyo kwizera kujyanamo n'imirimo aho niho umuntu aba avuze Kristo neza rero mu rwego rwo kwerekana filimu ni ku ruhande rwo gufasha ubugingo ariko mpamya neza ko no mu gihe Uwiteka yaca inzira ntabwo wagera no kurwaye ngo ubure kumufasha birumvikana ko ni umuryango utagomba utubakiye kuri iyi filime gusa ahubwo ni n'umuryango twifuza kwaguka mu rwego no ku ruhande rw'umubiri hari ushobora kubona inyunganizi cyane nk'uko binyuze muri Muvoma Paul Chris u Rwanda n'ubundi harimo n'ubukungu kandi tukaba dukorera munsi yabo birumvikana tugomba gufatanya ku buryo na bwa bukungu na rya terambere ryo mu buryo bw'umubiri ryarushaho kugera kuri bagenzi bacu Imana y'amahoro niduha umugisha mu izina rya Kristo Yesu Amen yego ni karibu namwe mutubwira icyo mushinzwe muri uno muryango murakoze cyane nitwa Ingabire Delphine ndi umunyamabanga muri uyu muryango duhagurutse kugira ngo twamamaze Yesu yego kandi twiteguye kubikora cyane yego karibu mama wacu amazina ni Venancia Kanyabigega murabona ko mu by'ukuri iki gikorwa ni igikorwa gishimishije yego turi kugitangiza mu by'ukuri dufite umunezero cyane ko ari igikorwa cyasengewe kandi Yesu nawe akaba abyishimiye abishyigikiye rero nk'uko bene data bari kubivuga uyu muryango utangiye ni umuryango w'ivugabutumwa ryamamaza Kristo tukaba rero turi mu Rwanda kugira ngo tubitangize kandi turahamya tudashidikanya ko bizabyara umusaruro rero hari mwene data bikomojeho ntabwo ari ivugabutumwa gusa tuzakora hari n'ibindi tuzagerageza gukora kugira ngo twubake igihugu cyacu kubaka igihugu cyacu bituma abatuye iki gihugu bagira imibereho myiza ubwo ni mu rwego rwo gufasha nk'abatishoboye urwego rwo kubwiriza nk'urubyiruko ku myifatire yarwo wenda yaba idahwitse cyane nk'abajya mu biyobyabwenge kuba twabagira inama twifashishije filime ya Yesu kuko kenshi burya ikurura abantu rero uko izajya ikurura abantu tuzajya tubabwiriza kandi tubabwira no kwitwara neza kandi turumva Yesu azabidufashamo rero uyu muryango uje ukenewe kandi iri tsinda uko murireba rirabyishimiye
turumva Imana izatwambika izindi mbaraga ikadushyigikira tukazagera kuri byinshi. Imana ibahe umugisha. Amen. Ni karibu namwe mukurikiye. Murakoze cyane. Nitwa Jean Nsengiyumva. Andi ni umushumba ariko cyane cyane muri uyu mwanya duhagaze hano ndi membre wa Jesus Film Project kugira ngo dusohoze misiyo Imana yaduhaye. Misiyo dufite ni imwe, niyo gukomeza kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, kandi ubutumwa bwiza bwamamazwa mu buryo butandukanye. Yego. Ubwo rero iki gikorwa turacyishimiye kandi twizera ko n'abandi bazakomeza kugikurikirana, kukibamo, bizazana impinduka ku buzima bw'Abanyarwanda, ku buzima bw'itorero, ku buzima bw'abantu bose baremwe. Yego. Amen. Ni karibu mushiki wacu nawe. Amen. Intego ni imwe, ikiduhagurukije ni ukumenyesha Abanyarwanda ubutumwa bwiza bwa Kristo kugira ngo tubashishikarize inzira nziza yo kujya mu ijuru. Amen. Murakoze. Amen. Karibu tate. Yesu ashimwe. Amen. Umwami niwe wavuze ati naza mu isi no gukiza abanyabyaha. Yego. Kandi iyo tumaze gukira ibyaha tugira ibihindukiye mu mitekerereze, tukajya mu by'umwuka bikadushyigikira, kandi tukabasha no gukora ibikorwa by'umubiri bigakomatiriza hamwe kuduteza imbere mu buryo bwo mu mwuka no mu buryo bwo mu mubiri. Twaba bivuze bihagije. Ndi umwe nanjye mu itsinda rigize Jesus Film Project, tukaba tuzashyira hamwe mu gushyigikira iki gikorwa, tugisengera kandi dushyira no mu bikorwa uburyo bw'iby'Imana izadushoboza gukora dukurikije uko igihugu cyacu giteye, kugiteza imbere no kuzamura imibereho y'abakigize mu buryo bw'umwuka no mu mubiri. Imana iduha n'umugisha. Rero dukomeje kubaha ikaze kandi tunabanezerewe mu gihugu cyacu. Turibaza uno mushinga ni ibintu bibiri uko mbyumva. Abakurikiye Kwizera Yesu TV bashobora kugira ngo Jesus Film Project bashobora kwibaza niba ari ishami rituruka kuri M, ariya ni M? MPC. Ni ishami rikomoka kuri MPC? Ni ishami twavuga ko atari ishami dufite ahandi dukomoka. Yego. Icyiciro cy'umuryango kiri muri Amerika. Yego. Ariko mu bufatanye na International Movement for Christ nayo muri Amerika ubwo twiyemeje gufatanya nk'imiryango yombi, turi patona babo ngabo. Ngewe nkaba ndi umuyobozi wa International Movement for Christ. Yego. Ari nayo ikuriye MPC mu Rwanda, ikaba ikuriye Mouvement pour Christ ni Burundi no muri Congo no mu bindi bihugu. Ubwo muri Amerika naho hari icyiciro gikuru cy'abo bose. Ubwo rero mu rwego rwo muri Amerika twafatanije nawo bagize Jesus Film Project wo muri Amerika kugira ngo dufatanye umurimo w'ivugabutumwa tugeze muri filimi ya Yesu mu bihugu bya Afurika bitandukanye. Yego. Uyu munsi turi mu Rwanda. Yego. Ejo cyangwa ejo bundi dushobora kuba turi mu kindi gihugu kindi. Uyu munsi turi gukora mu buryo bwo mu Rwanda nk'ishami rya Mouvement pour Christ International ikuriye MPC yo mu Rwanda. Ariko naho hano tukaba turi munsi ya MPC kugira ngo dukore mu buryo bwemewe n'amategeko y'igihugu. Yego. Rero nk'uko babivuze harimo ivugabutumwa, hakunze kuzamo ijambo mu kwamamaza, ntabwo turi abanyapolitike, turi abakozi b'Imana. Ariko twamamaza Kristo cyangwa tuvuga Kristo cyangwa se tumenyekanisha Kristo ku batamuzi, tukanamuvuga cyane no mu bamuzi. Mbese muri twebwe dushingiye kuri Kristo.
Iyi filime ya Yesu rero niyo ntego cyangwa se nicyo gikoresho gikuru dukoresha mu ivugabutumwa mu buryo bw'uyu muryango ariko hakaba harimo n'amafilime yandi ya Bibiliya. Yego. Ntabace mu ijambo mujye kujya mwerekana filime ya Yesu ariko n'andi mafilime. Filime y'ijambo ry'Imana nayo turayafite. Kandi ibyo ngibyo bikaba nanone biherekezwa n'ivugabutumwa nanone ryagutse kuvuga ijambo ry'Imana, kubwiriza, guhimbaza Imana, gusenga. Yego. Ibyo byose bituma abantu bajya mu mwuka no gutuma abantu bakizwa bakaza kuri Yesu. Nibyo dushyize imbere cyane. Yego. Nakomeje kumva ari ibintu byiza, hari uburyo bwo gukira mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka. Bivuze ko ari naho muzajya mutegura ibiterane bikomeye wenda mu gihugu cyane rwose. Yego. Ariko hakaboneka amafilimi ya Yesu. Yego. Kuko niyo base, niyo nk'aho umutima w'ivugabutumwa ryacu. Ariko bidakumira ivugabutumwa n'ubundi usanga rikorwa mu bundi buryo nk'uko tubimenyereye. Filime nayo izamo igafata n'umwanya rwose ukomeye, ariko nanone igafatanya n'ubundi buryo bw'ivugabutumwa busanzwe bukoreshwa. Yego. Nko guhimbaza Imana, nko maze kubivuga, kwigisha ijambo ry'Imana, guhugura abapasitoro, gukuza abamaze gukizwa mu ijambo ry'Imana, gufasha abantu kugira imitekerereze myiza, kugira abantu bazima, gutuma abantu mbese baba beza kurushaho mu buryo bwose bushoboka. Mbese Yesu agiye kubacengera bushyashya noneho. Bo Yesu n'ubundi amaze gucengera no gukomeza kongera imbaraga muri icyo kintu kugira ngo nyine arusheho kwamamara kuko ni umwami. Hano mu Rwanda tugirira umugisha wo kuba ari twe bigiye gutangiriraho cyangwa wenda mwahereye muri Congo niba nakurikiye neza. U Rwanda rwagize umugisha cyane kuko niho dutangiriye. Niho dutangiriye. N'abandi nabo bategereje kubona ibintu nk'ibi turi gukora uyu munsi mu Rwanda, ariko duhereye muri iki gihugu kugira ngo mube imbarutso y'abandi. Umugisha ni umugisha Imana yahaye iki gihugu cy'u Rwanda kugira ngo tube duhereye aha ngaha. Umuntu dukurikije ashobora kwibaza ati ese ibi nimujya muri Congo cyangwa se mukajya i Burundi ni timu izaba ihari cyangwa se hari izindi timu zizaba ziri iyo ngiyo? Okay, uretse na Congo n'i Burundi tuzajya no muri Uganda no muri Kenya, Tanzania n'ibindi bihugu, kuko abo dufatanije bambwiye ko batangiye ariko ko tuzajya twagura umurimo. Ubwo rero muri buri gihugu hazajya hajyaho icyiciro cyangwa se itsinda nk'uko tubifite hano mu Rwanda, n'abandi muri buri gihugu bazakora itsinda nk'uko tubifite. Mbese ibyo turi gukora mu Rwanda bizakorwa n'ahandi muri buri gihugu nk'uko turimo kubitangiza hano, n'ahandi bizakorwa gutya. Yego. Aho birumvikanye ko niba hano rino tsinda mugizwe n'abantu bangahe? Ubwo tugeze ku icumi, ariko dushobora no kongera umubare bitewe n'imirimo izaba ikorwa. Yego. Kuko mu gutangira burya hatangira abantu batari benshi cyane. Yego. Ariko bagenda baguka uko imirimo igenda irushaho kuba myinshi no gukenera abantu benshi. Niba ntabagoye iyo MPC iri harya muraza kwihangana, sindabifata neza kubivuga. Niba ntabagoye yabimaze igihe kingana iki ikorera mu Rwanda? Yaba yaragize ibihe bikorwa runaka yaba yaragize mu Rwanda? Ni karibu muyobozi. Urakoze. MPC ni umuryango wavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda. Ubona ubuzima gatozi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kabiri. Kubara ko ni umuryango umaze kuba ubukombe. Yego. Ariko mu ntangiriro yawo hari ibibazo bikomeye mu gihugu, ndetse gato cyane haza kubona Jenoside yakorewe Abatutsi. Umuryango uhura n'ibibazo, bamwe mu banyamuryango barapfa, abandi barahunga. Uko mu mateka y'u Rwanda bivuga, izo ngorane twahuye nazo. Ariko Uwiteka yadufashe tubasha kubisohokamo ku buryo
uko amategeko agenga iyi miryango yagiye ahindagurika niko nako twagiye twihuza nayo ubu rero turagendera ku itegeko rishyashya rigenga imiryango ishingiye ku myemerere muri Repubulika y'u Rwanda ku byerekeye ibikorwa MPC nkuko nari nabivuze intego yayo nyamukuru ni ukwamamaza Kristo mu Rwanda yego yamamaza rero mu buryo butandukanye hari ibikorane biterane biba ku mugaragaro y'abantu benshi hari ugutanga inyandiko zamamaza Kristo cyangwa se za traité biblique yego ubwo ni uburyo ikoresha kwamamaza Kristo noneho rero nubwo yari isanzwe inabikora haje n'uyu mushinga uje mu by'ukuri gufasha nubwo uzagera ukaba umuryango ariko ubu tugiye kuwufasha gukora mu buryo bukurikije amategeko uburyo rero bw'ibikorwa MPC yagezeho hari inkingi nk'uko nazivuze zigeze kurenye hari inkingi ya mbere niyo ivuga butumwa ya kabiri ni ukuzamura imibereho myiza ya gatatu ni ubukungu ya kane ni iterambere ibyo bibiri bya nyuma mvuze ni ngombwa kubera yuko murabizi ko roho nziza itura mu mubiri muzima ibyo rero urumva birajyana nuko MPC ifite uruhare mu gukemura mu kunganira mu gufasha mu gukemura ibibazo bimwe bibangamiye sosiyete cyangwa kominote mu gihugu noneho rero tugiye mu byerekeye ibikorwa bifatika MPC yakoze ibiterane bivuga butumwa abantu barakizwa yego hari abantu benshi cyane bakijwe kubera ibyo biterane MPC yoruganije MPC yatangiye ifasha amadini amatorero gutangira no gukora ubu imibare itwereka ko hari amatorero 25 muri uru Rwanda ahari akora kubera ko yatangijwe na MPC icyo ni igikorwa mu rwego rw'ivuga butumwa gikomeye cyane kandi kishimiwe mu rwego rw'imibereho hari imishinga MPC yashyize mu bikorwa ku bufatanye na Leta y'u Rwanda binyuze muri Minisiteri y'Ubuzima ariko bishyirwa mu bikorwa nanone n'ikigo cy'ubuzima RBC ku nkunga ya Banki y'Isi ariko mu mushinga wayo wo kurwanya SIDA malariya n'igituntu bakunda kwita Global Fund ni nako witwa MPC yahawe amasezerano yo gushyira mu bikorwa umushinga w'abana mu karere ka Nyanza ngo hari guhera bitari muri 2027 kugeza muri 2011 ubu ni 2027 2027 kugeza muri 2011 mwihangane nibeshye uwo mushinga rero wari urimo ibikorwa bitandukanye guhugura abantu kurwanya SIDA guhindura imyifatire kuri SIDA ndetse SIDA kufite aho uriye n'ubukene bagomba gufasha amashyirahamwe y'abana n'ubwandu gushaka uburyo bateza imbere kuvugurura imibereho yabo kugira ngo bahangane n'icyorezo cya SIDA harimo n'ikibazo cy'uburenganzira bwa muntu uburenganzira bw'umwana hari amashyirahamwe 16 yashinzwe yo kurengera uburenganzira bwa muntu ariko bw'umwana by'umwihariko kuko hari nk'abana bajya gucunga imiceri iriya mu mayaga kuba bakene noneho bakabana bashuka bakabanduza SIDA MPC rero yagize uruhare mu guhangana n'icyo kibazo twagiye rero duha amashyirahamwe inkunga y'imishinga mito ibyara inyungu hashinzwe amakoperative
atanu makoperative atanu izo koperative n'ubu zirakora z'urubyiruko kandi twafataganye n'ubuyobozi dutoragura rwa rubyiruko nyanyagiye ku mihanda tukabafasha kwishyira hamwe tubigisha imyuga tubaha ibikoresho byo guheraho bashinga na koperative rero urumva ko MPCR yagize uruhare ariko ibyo byose bigaherekezwa bigatangirwa n'ivugabutumwa bikongera bigaherekezwa n'ivugabutumwa rero urumva ko ni ikintu cyakozwe kandi kigushimira aho ngaho MPCR kandi yongeye kugirwa icyizere none wa mushinga Global Fund ikorera mu karere ka Kamonyi wari umushinga wo kurwanya ikwihuta gukabije ku bwandu bwo kurwanya SIDA yego nawo wari ufite aho uriye no kurwanya ubukene ariko harimo n'ikibazo cy'uko buryo bumwe no kurwanya hari nk'amahugurwa ariko harimo no gushyigikira igikorwa cyo kwisiramuza ku bushake kuko ubushakashatsi bwagaragaje ko abisiramuza tubivuga ko babaye abayisilamu ariko niko tubivuga sinacyo twamamaza ahubwo ni uko kwisiramuza bitanga amahirwe 60% yo kurwanya ubwandu bushyashya bwa SIDA yego rero twatanze n'inka inka 200 muri kara karere ka Kamonyi urwego rw'ubukungu nyine imibereho myiza n'ubukungu kugira ngo abantu biteze imbere twarateye inkunga guhinga hegitari 5 z'inanasi ubu ngubu abantu bakaba bakora binyuze mu makoperative yego urumva ariko MPCR mu rwego rwa politiki y'igihugu y'imihigo yagize uruhare rukomeye cyane mu kuzamura imihigo y'igihugu biciye mu karere ka Nyanza ndetse na Kamonyi n'intara y'amajyepfo muri rusange ibyo byose rero twabishobojwe cyane cyane no kubaha Imana gusenga ndetse tugashyira hamwe kugira ngo tubashe no gukorana n'inzego z'ubuyobozi bw'igihugu ikindi ntareka kuvuga kubera ko turi imbere y'itangazamakuru ni uko twigishije n'urubyiruko imyuga yego imyuga mu karere ka Gatsibo mu murenge bita Remera ku nkunga ya Cooperation Technique Belge twabigishije imyuga ubu ngubu barakora rwose bafite uruhare mu iterambere biteza imbere ariko twabwira ko byose bazabishobora kubwo kubaha Imana yego ubwo rero MPCR ikomeje gukora ifite ibibazo yari ishaka gukemura nko mu ivugabutumwa mu buryo bwo kwamamaza irashaka kuzashinga korali y'icyitegererezo n'iki gihugu korali y'icyitegererezo umushinga wararangiye ubwo hamwe no gusenga byose bizatungana yego urakoze cyane MPCR ni uko imeze ntabwo navuga ibyayo ngo mbirangize muri rusange n'umuryango wagize uruhare tukaba rero tugiye gushyigikira uyu muryango iyi proje mu rwego rwo kuyishyira mu bikorwa mu rwego rw'ubukangurambaga no mu rwego rw'amategeko murakoze cyane mukomeza mukurikira Kwizera TV Kwizera TV kandi amahoro y'Imana nakomeze abane namwe uyu ni umwanya wo gukanda subscribe ku batarayikanda hano turi kumwe n'abamama umunsi mukuru wanyu wagenze neza tubifurije kugubwa neza rero namwe mufite icyo mwadutangariza ku uyu mushinga ni karibu bamama beza yego uyu mushinga rero icyo twavugaho ni umushinga uzigishye kandi ni umushinga mwiza twasabaga abanyarwanda muri rusange kuwushyigikira abakristo by'umwihariko kuwusengera yego no kuwushyigikira kubera ko ni umuryango uje gukorera mu gihugu cy'u Rwanda kandi ugakorera hose abivuga ngo iyi timu yo mu Rwanda irasaba amasengesho irasaba ko gusengerwa kugira ngo Imana iyambike imbaraga ibashe gukora
cyane ko mu biganiro twagiye tugirana mu kungurana ibitekerezo mu gutegura nyine kugeza kuri iki kiciro twasanze ko iyi timu ifite akazi katoroshye kuko bazakorera mu matorero yose avuga Kristo yego ikindi twumvise twavuga nuko yakorera no mu bigo by'amashuri yego iyo mpamvu twavuze ngo abanyarwanda babyakire neza n'amadini abyakire neza amatorero kubera ko umuntu wese uzakenera ivugabutumwa abazakenera filime ya Yesu abazakoresha ibiterane bakumva bakeneye iyi timu ko iza kwifatanya nabo mu ivugabutumwa abo bose bahawe ikazi yego nta mupaka iyi timu ifite iriteguye yego bari mu muhamagaro nta mushahara bakorera bari mu muhamagaro bari yemeje kubera ko bazi ko gukorera Imana nta gihombo kirimo kandi ko nta wayikoreye wikorera amen amen bahagutse rero muri urwo rwego utari ubwo gukorera ibihembo ahubwo barahamagawe bahamagawe na Yesu kumwamamaza kandi baritabye ubwo rero barasaba inkunga y'amasengesho barasaba gushyigikirwa kugira ngo Kristo akomeze yamamare kubera ko tumaze kumwizera yaduhaye inshingano aravuga ngo nimugende mu mahanga yose mwamamaza ubutumwa bwiza hanyuma bazizera bakizwe rero ni uwo murongo duhagazemo kubwira abantu Kristo kubwira urubyiruko Kristo abantu bose mu mijyi no mu byaro abantu bagakunda Kristo bakamwizera kandi bakagerageza kugendera mu ijambo rye yego turifuza ko abantu bagendera mu ijambo ry'Imana mu gihe gisa nk'iki iyo tuvuze ngo mu gihe gisa nk'iki bisaba ko umuntu atekereza mu by'ukuri igihe duhagazemo kimeze gute igihe duhagazemo ibintu byifashe bite birasaba ko tureba uko ibintu bimeze kugira ngo noneho tugendere mu ijambo ry'Imana by'ukuri iyi timu nidukangura kugira ngo dusubire ku isoko yego rero Imana ibahe umugisha ni ukuvuga ngo tuje mu gihe gikwiriye yego ndumva natangiye gufashwa amen uwo muyobozi nawe ugiye kugira icyo utubwira k'uyu mushinga mbese aba akunda kwizera Yesu TV barashaka kumva ijwi ryawe nawe ugira icyo uvuga k'uyu mushinga n'uburyo ubyiteguye uyu mushinga rero ni umushinga duhagurutse nk'abadamu n'abagabo duhagurutse kugira ngo twamamaze Yesu kandi twiteguye tudakorera ibihembo ahubwo dukeneye amasengesho ku buryo Yesu tumwamamaza akagera mu rubyiruko akagera mu basaza mu bakecuru abantu bose bakumva Yesu umwami n'umukiza wabo bizadufasha cyane ko tugira urubyiruko rukijijwe tugira abapapa bubaha Imana tugira abadamu bubaha Imana abakuze n'abatoya twese tukumva Yesu nk'umwami n'umukiza wacu kandi turiteguye duhagurukanye imbaraga nyinshi dukeneye amasengesho yanyu cyane kugira ngo tubashe gukorana umwete yego turi kumwe n'umushumba nawe rero uhawe ikaze kuri Kwizera Yesu TV dukeneye kumva ijambo ryawe ugira icyo dutangariza kuri uyu mushinga mwiza numva nanjye natangiye gukunda yego ya murakoze cyane nkuko Yesu yasize n'ubundi aduhaye ubutumwa bwo kugira ngo tugere mu mahanga yose tubwire abatarakizwa bamenye Kristo bahinduke ubundi iyo niyo nshingano ya mbere kuba rero ariyo nshingano ya mbere bituma buri muntu wese atekereza impamvu yaremwe yego twaremewe kwamamaza ubutumwa bwiza twaremewe kuvuga Yesu twaremewe kugira ngo tubwire abantu bose nk'uko babivuze iyi proje ntabwo ireba abantu runaka ireba abasaza gusa ireba abagabo gusa irareba abantu bose ariko cyane cyane ni ukugira ngo Kristo akore ku mitima y'abataramumenya kandi noneho n'intego yacu tubashe kwinjiramo neza tujye mu ntego za Kristo icyo rero navuga cyane ni uko abantu bose
babyumva abakirijwe amatorero abakora imirimo itandukanye mu mirimo yo mu matorero abapastori abaririmbyi abantu bose nuko bayumva ariko noneho bakumva ko intego ya mbere ari yo kugira ngo imitima y'abantu yakire Kristo imitima y'abantu ihinduke iyi proje rero cyane nko ku munsi wo kwironkinga ku gukora neza icyo gikorwa twese tugamije intego imwe yego ikindi navuga bakomeje kubigarukaho bagenzi banjye ntabwo ibireba itorero runaka birareba abantu bose amatorero ya Gikristo yamamaza Kristo ariko n'abatazi Kristo abataramenya Kristo abo cyane cyane turakangurira yo kugira ngo abo bantu bose bazaze babe muri uyu mwanya bumve icyo Kristo ashaka yego murakoze cyane ndizera ko tuzakomeza kubana no gufatikanya n'abantu bose n'abanyarwanda muri rusange igihugu cyacu gikomeze kugira abanyarwanda bafite imitima mizima bafite Kristo mu buzima bwabo bafite imibiri mizima bafite icyifuzo cyiza cyo kugira ngo bazabone ubugingo buhoraho twakomeje kugenda dusangira ijambo hari umubyeyi hariya rwose watuje ubu ni wowe ugezweho nawe dukeneye kumva ijwi ryawe ryiza karibu umubyeyi wacu ntabwo navuga byinshi cyane kuko urebye bikubiye mu ijambo rimwe kwamamaza Kristo Yesu twamenye wifuza no kumubwira undi Yesu wampinduye akangira umwubaha akanshoboza kugira ibyo nsinda ubu niwo twifuza kumenyesha abarushye kuko yavuze ati yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura kandi koko umutwaro we ntabwo uremera kandi iyo umaze kumwakira iyo uri umubyeyi ugira urukundo rw'abana iyo uri umugore wubatse ugira urukundo rwo kubaka neza urugo rwawe iyo uri umugabo wubatse ugira urukundo rwo kubaka urugo rwawe umwana kubaha ababyeyi mbese bikadutera no kuganduka no kugandukira igihugu ugasanga turi mu bubahiriza n'amategeko meza y'igihugu kuko n'ijambo ritubwira ngo ubutegetsi bwose buva ku mana tubwandukire ubutegetsi buva ku mana kandi nibyo kuko no mu ijuru hari amabwiriza agenga imitegekere y'ab'ijuru ya mabwiriza y'iby'ijuru niyamanuka akaza mu isi kandi abantu iyo tubibahirije bidutera no kubaha ibyo aho tuba bikadutera no kubahana natwe ubwacu bikadutera kugenda neza nta wundi wabidushoboza rero ni Yesu wavuze ati intumwa Pawulo ni wavuze ati nshobozwa byose na Kristo w'imbaraga iyo umaze kumwemera neza muri wowe ukaba ukiyemeza abafaransa niwe bavuga ngo ukaba determine ukagira determination yo gukurikira Yesu agushoboza kurangiza byose neza bisabwa bisabwa n'abantu bisabwa n'Imana kandi bisabwa bikakubanisha neza na bagenzi bawe icyo gihe amahoro agasakara mu gihugu ndetse no mu isi yose ndumva ariryo jambo twasangira muri aka kanya nashatse ko buri muntu wese agira icyo avuga kandi mwambwiye muti dufite imbaraga dufite ubushake nibyo nabibonye ariko mushiki wacu nawe ntiyabura ijambo avuga ritoya ni karibu mushiki wacu amen ndanezerewe cyane kuko uyu mwanya kuko mwabyumvise mwumvise ko iyi temu itangiriye mu Rwanda dufite amahirwe menshi kuko twe duhereyeho ijambo ry'Imana riba ryiza ku muntu uwo ari we wese ugira amahirwe araryumva kuko ryigisha ingeso nziza kugwa neza
nta kintu kibi mpamya neza wakora waramenye imana ibyo tuvuga turabivuga uko tubizi tuvuga imana twabonye ntabwo tuvuga imana twumvanye abandi tugize amahirwe mukadushyigikira mukatwumva icyo tubabwira nta kibi tuzavuga ni ukumvikanisha Yesu twamenye kugira ngo namwe mumumenye icyatunezeza ni uko igihugu cyacu cyagira umutekano ubuzima kuko iyo wamenye Imana nta n'ugugora abakuyobora urumvira ukora ibyiza nk'ibyo twa bagenzi banjye babanje kuvuga ibiyobyabwenge byose ntabwo wirirwa ubijyamo kuko hari icyo wamenye ni ukuyobora ntabwo avunika kuko ufite icyo wamenye muri wowe kikuyobora nicyo kituzanye ni ukubabwira Imana twamenye kugira ngo tubabwire ibyiza birimo nawe ugira umwete wo kuza kwa ari kugira ngo ibyo byiza nawe ntubicuke yego Yesu abaha umugisha rero icyo dusaba ni amasengesho ni ukudushyigikira ni ukutwumva kugira ngo tuyoboke iyo nzira twese kuko ari inzira nziza murakoze cyane amen hari undi mukozi w'imana nawe uri mu nguni kimanuka nawe niwe ushinzwe harya ivugabutumwa Karibu nawe ugira ikintu watubwira Karibu Ya reka mbanze nongere shimire bagenzi banje babanje bambanjirije Ampereye ku mubyeyi Dr. Stasi uyu munsi tuvuga naye akomeje kugenda avuga yuko uyu muryango nyine wacu isoko ari muri Amerika bisobanuye ko kugeza uyu munsi turi kumwe hano mu Rwanda nk'umuntu wanejejwe no kutugezaho ibyiza ariko bajya baca n'umugani ngo utera uburezi arabwibanze kandi hari undi wavuze ngo amazi arashyuha ariko ntabwo yibagirwa iwabo wa mbeho umuntu mwiza ni umuntu ubona ko hari ibyiza yamenye ariko agahita asubiza amaso inyuma akibuka bagenzi be bari inyuma cyane cyane aho nawe afite inkomoko kuko uyu munsi tuvugana n'ubwo bashumba bacu muduhagarariye hariya iki nicyo Imana yari yarabajyaniye hariya rero kuba mwaratekereje mugakora ubuvugizi cyangwa se bikaba na ngombwa ko Imana ibahuza n'umugambi wayo ariko nimwite mwihuta gutekereza hirya mu bindi bihugu za Marawi cyangwa se na za Zambia ahubwo mugahita muvuga muti aho n'ubundi tuzi aho twigeze kuba aho muvoma Paul Chrisley reka bariho tunyaruka n'ubundi dutangirire ibi bikorwa byo kwamamaza Kristo mu buryo bwisumbuyeho reka mbanze mvugire kuri kamera ngo babyeyi turabashimiye turabashimiye umuntu wo gushimirwa kwiriye gushimirwa Imana ibahereze umugisha hanyuma ikindi navuga Jesus film mu by'ukuri Yesu dusanzwe tumwamamaza ariko hari ibyo bita guhanga udushya ku buryo uyu umunsi ku wundi twebwe ntabwo twabyita guhanga udushya wenda mu mvugo nk'iza business ahubwo hari andi mahishurirwa uyu Kristo twamenye abagenda tuzanira umunsi ku wundi mu rwego rwo kurushaho kumwamamaza mu minsi ishize nari ndimo mbwira abantu ngo uyu mugabo yapfuye rimwe aramamara ku rwego nk'urwo tubona ndavuga ngo ni uko yabikoze iyo aza gufata umwanzuro wenda nko mu myaka nka 50 akajya apfa igihe yari kuzajya apfa noneho hari nk'ibindi bihumbi byari kujya bihita byongera bikavuga bite natwe turakwemeye ariko mu by'ukuri yapfuye rimwe abirangiriza icyarimwe aravuga ngo unyizera wese naho yaba yarapfuye azongera kubaho hanyuma rero duhagurutse nyine nka team mu ntego yayo nk'uko bagenzi banjye bakomeje kubivuga yo kurushaho kwamamaza kurushaho gusobanura neza amakuru ibigwi n'ibyimbo bya Kristo mu nzego zose kandi abanyarwanda ndetse n'abandi bari hirya no hino nk'uko muri plan biteganijwe ko harimo kwaguka
kwaguka kugera ku rwego ngira umubyeyi yakomeje kubivuga avuga ati na Uganda na Tanzania ahubwo nakavuze ngi byakabaye byiza rekanahura noneho na rya sezerano Imana yaduhaye ivuga iti bambukije n'imipaka muragiye mugiye noneho yaba byakundaga muzadutekerezeho nyakuba dokiteri muturebere niba ahubwiye timu noneho nk'abantu tunatangiye mwajya munatugurukana nawe Uganda ntimuhagarare yo mwenyine ahubwo tugahagararana kuko birumvikana dushingiye kuri plan kwiyerekwa ry'uyu mushinga biragaragara yuko ahubwo dukeneye no kubivuga n'ahatari nawe za Uganda n'ahandi n'ahandi tukajya tubivuga reka banze mbashimire mvuge ngo murakoze no kubwira ijambo mwarimu mpaye ndumva nta birenze kuko twakomeje kugenda tubigarukana na bagenzi banjye babivuzeho murakoze cyane icyo ntabura wenda kuvuga gatoya ni ku madini reka ubutumwa tubutange mushumba yarabivuzeho hari ubwo tugenda dukora ibikorwa nk'ubu turimo turavuga ngo umuryango uravutse hari ushobora kuzabyumva ejo atumva babandi kubera iminsi tugezemo nyine harimo kritikaje nyinshi niba ari kritike harimo ibintu byinshi byo gukritika ariko turifuza dusaba n'abashumba dusaba n'abandi bantu nyine mu nzego zitandukanye bagarariye amadini ko mu by'ukuri batubera openi mu rwego rwo kugira ngo dufatanirize hamwe kwagura iki gikorwa cya filime ndumva ari ibyo ngibyo murakoze murakarama ni byiza rero bikomeje kuryohera umutima wanjye kandi atekereza ko n'abakurikiye kwizera Yesu TV nabo bakomeje kunezerwa kandi ku batarakanda subscribe bayikandaho kugira ngo ibiganiro tuzajya dushyiraho hano bijye bihita bibageraho mu ba mbere turacyari kumwe n'umushumba ni Dr. niko ari kumwita nanjye njya nkwita Dr. nizera ko rwose navuze ibiri byo ushobora kuvuga pastor cyangwa pastor byose ni byiza ni umugisha rwose mbere yuko dusoza rero dukeneye ko mwagira ikindi kintu wenda cyangwa se ubutumwa mwahereza abakurikiye kwizera Yesu TV karibu umushumba pastor okay ibyinshi twabivuze ariko navuga ikindi nshimangira mbese ko tuje tutari idini ntabwo Jesus Film Project Africa Partnership ntabwo turi idini ntabwo turi umuryango w'ivuga gutumwa kandi ukeneye gukora n'amadini n'amatorero yose ubwo ni ukuvuga ngo dukeneye ubusabane n'abandi dukeneye gufatanya n'amadini n'amatorero yose mu Rwanda ndavuga ku bijyanye n'u Rwanda ariko n'ahandi nuko bizajya bigenda abapasitori bakwiye kwiyumva muri uyu muryango mukatugana nako tukabagana tugafatanya ivugabutumwa ngo ababiri badutumwe hari ibyo muzadufasha natwe ibyo twabafashe birashoboka noneho tukagira imbaraga nyinshi mu kuzana abantu yose benshi kuri kirisito ikindi ni uko mwene data akomeje ku kintu natekerezaga hano turi mu rwego nasiyonali cyangwa rw'igihugu ariko ntabwo bibujijwe ko tugiye mu kindi gihugu dushobora gufata bamwe muri mwe cyangwa se twese bishobotse tukajyana mu kindi gihugu gutangizayo tugasiga nabo tububakiye nabo bakagira timu nk'iyacu ariko twagiyeyo kubafasha yego impaka muzayambuka ndumva Yesu azaduha ubwo bushobozi afite ubushobozi bwose dushobora kwambuka imipaka yo hafi n'iya kure birashoboka ndumva mu ncamake nicyo navuga ikintu ni uko abanyarwanda bakwiye kwishimira uyu muryango wivuga butumwa uvutse by'ukuri uje ari umugisha kandi dufite n'abandi bari inyuma dusize inyuma badushyigikiye cyangwa se badutumye ni ukuvuga ko ibyo turi gukora ahangaha bizamenyekana no hakurya mu yindi migabane y'isi imana ibahe imigisha turabashimiye mwese mwakurikiye kwizera Yesu TV amahoro y'Imana nakomeza abane namwe turabibutsa gukanda subscribe like share comment
nanjye mwari kumwe warurimo wabasangiza iki kiganiro ndi Gatama David umwe muri iyi timu muri kureba hanga Yesu aduhanana umugisha murakoze cyane amen.